noneho igihe yari abifashe agiye kubisengera mpita numva ngiye nko mu mwuka mpita numva nyine nanjye ndahindutse ndavuga nti kuko nje ibyo yarambwiye numvaga ambwiye amasezerano yanje mpita numva nyine ngiye mu mwuka ndavuga nti okay mbere y'uko nsengera reka ngusengere noneho mfata ukuboko nyine mushize hano ku mutwe kuko namushize ku mutwe gutya yama yika hasi yikubita hasi ndetse ngira ngo arapfuye ndetse nsa nkaho ngize ubwoba ari kumwe n'uwo mugenzi we. Ari kumwe n'uwo mugenzi we. Uwo mugenzi we nawe agira ubwoba ibintu bene ibyo ariko finalema atangira kuvugishwa ariwe wabona iyo usengera umunyamapepo hari uburyo azavuga mu ndeke ngiye ndagiye ndasohotse ibintu bene ibyo ibyo ni byo yavuga arambwiye ngo amaze kwaka abantu bagera kuri batatu amatelefone ngo amafaranga niba ari 20,000 ingahe yambwiye ngo yose ngo iyi myuka ngo nayikuye mu Bahinde uzuvugana n'Imana Mutubwiye ko Imana yakubwiye uri mu ya mazina tuvugana nayo ya mu buhe buryo haba nawe kuvugana nayo nicyo nshaka kumenya wowe tubwire uburyo uvuganamo n'Imana hanyuma unadusobanurira ukuntu Imana ivugisha abantu ngo bayitezemo ibindi bitanga iki iyo umuyumbe cyangwa undi muntu ufite Imana aje gusenga agakura ibihe ku munsi okay kuri nje uko mbitekereza ntacyo bitanga kubera ko niba ashambuliye baraza bahashira ikindi buri icy'ingenzi ku muntu ushaka kugira ngo umukure ahari ni ukumusengera kandi ikindi kintu nshobora kuvuga abantu bashize cyane cyane imbaraga za Satani imbere kuruta imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zidukoreramo ziraruta cyane imbaraga za Satani ubundi ikintu cya mbere iyo ushaka kunesha ikigeragezo nuko uba ufite kwizera kuri hejuru ya kijya kigeragezo niba nshoboye kugwana shobora kugenda ruguru nyine tukigwana kugira ngo twibohore niba nshoboye gusenga tugasenga nyine bikaba iby'ukuri ntibibuze amagambo icyo umuntu ashoboye niba mfite ifaranga kazishora kugira ngo igihugu cyacu cubakwe ni ukuvuga ngo departement zose zirakenewe kugira ngo igihugu cyacu kibe cyagenda neza abavugabutumwa ni bande abatumirwa b'umwihariko mwatumiye abavugabutumwa harimo Reverend Sunzu kuva Goma na bandi basaba bavuye mu Bugande barimo Reverend Maisha n'abandi ba Enoki Pasteur Enoki n'abayumbe mbese n'abayumbe bazaba bavuye mu Rwanda no mu Bugande n'abahano muri Kenya bose n'abahano muri Kenya bose twarabatumiye n'ubu dukomeje kubatumira z'ukuri muzacyitabe iki ni igiterane by the way nsubiye inyuma gato muri ibyo by'umweru bibiri Imana yavuze ko Mwaramutse nshuti mukunda kandi mukurikirana ibiganiro bya radio na televiziyo BMC aho muherereye ku migabane y'isi itandukanye aho bukeye tubifurize umunsi mwiza aho bwije namwe mugira ijoro ryiza nitwa Bonfils Gapangwa turi muri studio za BMC uyu munsi nkaba mbafite umutumirwa turi buze kubana mu kiganiro ndagira ngo muhe umwanya bibwire hanyuma tuze kuganira Okay, murakoze cyane amazina banita John Sebintu ya tuyano Nairobi kurera umurimo w'Imana aho bita Kitengera ndi umupastori mu itorero rya Foursquare ya Hari abantu baje kwibwira nakavuga ngo nitwa pasteri runaka wowe kuki uhereye ku mazina yawe ubona kuvuga kuri pasteri Okay, byose ni ibisanzwe wohera kuri pasteri wohera ku mazina yawe cyangombwa nuko byose biza guhurirana Okay, tuguha ikaze muri studio pasteri yari iminsi myinshi kabisa murakoze cyane kandi no guha congratulations nka zitatu duherukana tukubaza ngo ese ufite fiance uzokora ubukwe ryari kuri none ukaba warakoze ubukwe ukaba ufite umwana ukaba waranasengewe ejo bundi bakumenyeho amavuta twatashe ikirori ni ibintu bikomeye cyane tuguhaye congratulations murakoze cyane nawe twaherukanye kera nawe utarashaka twabaga muri koti imwe
Ariko kuri none nawe ukaba ufite umwana urumva hari urwego twagezemo rudasanzwe. Bisha ni igitaramo twatarangiye. Yes, turi kumwe na Pastor John, ni umupasiteri umwe mu bapasiteri b'abajene b'abanyamurenge wagize uyu muhamagaro kuva kera. Twagiye dukorana ibiganiro atubwira ibijanye n'umuhamagaro we. Kuri none ngira ngo ukwezi nti kurashira bamusengeye. Ukwezi kurashize? Oya, kwezi nti kurashira. Murumva ko aracyafite amavuta yose. Uyu munsi rero tukaba dufite kuganira nawe ku giterane barimo gutegura cyo gusengera Kongo. Ni giterane kigize imyaka hafi itatu gikogwa buri mwaka. Araza kuduhaho amakuru atandukanye, ariko ndagira ngo mbere yuko tukivugaho abanza tubwire igitekerezo uko ico gitekerezo caje iki giterane gitangira gukogwa. Ngira ngo niho hambere gikogwa gikoregwa hano muri Kenya mu rusengero rwa Fosiko ya Kitengera. Iki gitekerezo caje gute catangiye? Okay, murakoze cyane. Kandi nanjye nkaba mbashimira kubera ko mwatwemereye kuba twakora ikiganiro hano ku bijyanye n'ibikorwa twadukora bitandukanye n'imyiteguro dufite y'iki giterane cyo gusengera Kongo. Uko cyatangije rero ni ukuvuga ngo twatangije itorero rya Fosiko hano Nairobi 2019 mu kwezi kwa cumi ku itariki 27. Icyo gihe twatangije umurimo hano. Nyuma y'igihe gito kitari kirekire cyane nabwo haza kuza iryoherekwa ryo gusengera igihugu cya Congo. Iryoherekwa ryaje mu gihe twari mu masengesho turimo dusenga Imana. Mu gihe twari dufite igihe cy'ibizu, nari mfite igihe cy'ibyumweru bigera kuri 2 ndahano ndimo nsenga Imana rero iza kumva iryo yerekwa ryo gusengera igihugu cyacu cya Congo. Naho nshobora kuvuga byavuye mu masengesho nari ndimo y'ibyumweru 2. Nico gihe Imana yampaye yerekwa ryo kuba twatangira kino gikorwa cyo gusengera igihugu cya Congo. Iyo mbuye n'abashumba cyane cyane abanyempano bintera kugira ibibazo byinshi nababaza, kandi abadukurikiye nabo bagenda babyigiramo cyane ko ubu hari ubuyobe mu bantu kubera imyizerere n'ibyo bagenda bumva. Ndagira pasiteri mbanze nkubaza ikibazo, uzi uvugana n'Imana? Utubwiye ko Imana yakubwiye uri mu mazina? Ya, tuvugana nayo. Mu buhe buryo? Haba nawe kuvugana nayo. Nicyo nshaka kumenya, wowe tubwire uburyo uvuganamo n'Imana hanyuma unadusobanurira ukuntu Imana ivugisha abantu. Okay, hari uburyo bwinshi, buriya nuko abantu batabisobanukirwa, ariko hari uburyo bwinshi Imana iganiriza umuntu. Ndaguha urugero rutoya cyane. Buriya kuba warabaye umunyamakuru, aho igitekerezo cyavuye kugira ngo witwe umunyamakuru, ube waratangiye studio, kijya gitekerezo cyonyine niyerekwa Imana yaguhaye. Ni ukuvuga ngo rero Imana igenda iganiriza umuntu mu buryo butandukanye bikurikiranye n'umuhamagaro urimo. Mu gihe rero iyo watangiye cyane cyane nk'umupasiteri, nari nguhaye urugero rwawe, mu gihe umuntu wese atekereza igitekerezo cyiza buri buri muganira n'Imana, si uko aho cyane numva ushaka kuroza ni mu gihe Imana ijwi ibintu bene ibyo, ariko cyane cyane Imana iganiriza umuntu mu buryo bwinshi butandukanye bikurikiranye nuko ateye cyangwa se ni n'umuhamagaro we. Ndagira ngo icyo kintu tugihe umuco kugira ngo abantu bumve, kubera ko hari ahagaragara amarangamutima mu gihe abantu bavuga ngo tuvuganye n'Imana, hakaba n'abavuga ko Imana itazipfa kuvuga gusa kenyeye gishobora kugira n'umwaka itarakuvugisha, ariko hakaba n'abandi buri gihe we iyo ari mu masengesho akaba yakubwira ngo Imana imbwiye gutya, abandi bakavuga ngo umutima umbwiye gutya. Kandi koko umutima w'umuntu ugira imbaraga, conscience ari ukuntu ibwira umuntu buri gihe kandi ukumva ikintu. Urugero, niba ukoze n'icyaha ukumva umutima wawe urimo urakurega, cyangwa ikintu kibi cyacu cyose wanakora icyiza ukumva umutima wawe urishimye. Ariko nanone hakaba abantu bazwiho iyo mpano kabisa
avugana n'Imana bimuzwiho mu buryo unagenda ufite n'ikibazo wamubwiye ati nsengera akaba yakubwira ibyo Imana imubwiye. Ndagira ngo dutandukanyirize ubwo buryo bw'imivugire y'Imana cyane ko tukuzi nk'umuntu w'umwinginzi mugani w'abasaza. Okay, nshobora kugisobanura mu minota nk'ibiri. Turi mu gihe cy'imperuka. Cyo ni ikintu cya mbere. Ubu mu gihe turimo harimo ibintu byinshi, hariho amahanuzi menshi. Hari abantu bakomeretse kubera amahanuzi. Kandi abantu bakunda amahanuzi cyane. Kandi bakunda amahanuzi cyane. Ni ukuvuga nti rero mu gihe icyo ari cyo cyose umuntu yagize ikibazo aba ashaka umuntu umuhanurira. Ni ukuvuga nti rero iyo ahuye n'uwo muntu ashobora kumubesha, ashobora kumubwira ibyo yumva bikurikiranye n'uburemere yumva urya muntu afite. Ni ukuvuga nti rero kubera iki kintu cy'ubuhanuzi abantu bagiye cyane muri confusion bahura n'abantu bababesha ntibamenye umuntu uganirizwa n'Imana by'ukuri, ntibamenye utaganirizwa n'Imana by'ukuri, abantu rero bagahura muri ubwo buryo. Ariko ikintu cya mbere Imana iganiriza umuntu bikurikiranye n'impano agira. Hari abagira impano y'ubuhanuzi, hari abagira impano yo kwerekwa, hari abagira impano zitandukanye. Ariko kandi ikintu nshobora kuvuga, ntabwo igihe cyose ushobora kuvuga ngo usenze Imana ikwereka kimwe yuko yo kwereka kimwe yuko itokwereka. Ni ukuvuga nti rero mu gihe cyose usenze Imana ishobora kugusubiza, ishobora kukubwira cyangwa ntigusubize. Ariko ikintu cy'ingenzi cyane cyane nshobora kuvuga, abantu bunyine bagomba kuzaza bagenda gahoro mu bijanye n'ubuhanuzi. Iyo niyo nama nshobora kubabwira. Umuntu udakijijwe umunyabyaha ashobora kugira izo mpano zose uvuye ko umuntu udakijijwe umunyempano ashobora kuzigira. Ashobora kugira impano kandi adakijijwe. Imana ishobora kuba yaramuhaye impano nyuma akaza kunanirwa ariko agakomeza akayikoresha. Ariko Bibiliya cyane ntabwo itubwira ko umunyempano ari we muntu cyane w'ingenzi. Kuko Bibiliya ivuga ngo umukristo nyakuri tumumenyera ku mbuto. Buriya nubona umuntu ko arakwerera imbuto zitandukanye n'ibyo akora, biragoye cyane kugira ngo umenye ngo uyu muntu ni umukristo. Ashobora kuba akoreshwa n'iyo mpano ariko nta bukristo afite. Twebwe wenda bataragize amahirwe yo kubona izo mpano, ni gute dushobora gutandukanya umuntu uvugana n'Imana na by'ukuri n'ubesha? Kuko hari ababigize n'akazi bakabesha bagakora escrow cyangwa bagakoreshwa n'amarangamutima. Kumenya umuntu ufite impano y'ukuri, umuntu uvugana n'Imana mu gihe aguhanurira, mu gihe akubwira ibyo Imana amubwiye, wamumenya gute? Okay, ikintu cya mbere ndavuga ibintu nka bibiri. Ubu hariho ibintu ushobora kuvuga bigera nko kuri bibiri. Ubu niba hariho abantu berekwa ni abantu bakoreshwa na Satani. Ndabigusobanurira gato. Njewe nahuye nabo, turaganira nabo bikurikiranye n'uburyo twagiye tuganira nabo, kandi nza gusanga akoreshwa n'imyuka ya esprit satanique. Ni ukuvuga nti yambwiye ibintu byose narimo ntekereza by'ukuri, ambwira n'amasezerano Imana yambwiye. Ariko finalema sanga kuba akoreshwa na esprit satanique w'umunyakenya. Bivuga iki? Abantu benshi bahekeye mu byitwa ko uyu muntu arahanura, uyu muntu avuga ukuri. Niba nkubwiye ngo wariye iki, umuntu akama yumva ko wavuze ukuri. Niba nereswe igihe ko hari, umuntu akama abona Imana ni wowe uyifite. Oro siko bimeze. Hari abantu Satani arerekwa kuruta ibindi bintu bibaho. Ni ukuvuga nti igihe cyose Satani ashobora kwerekwa icyo wariye, ashobora kwerekwa imigambi Imana ikugirira, ashobora kwerekwa intambara zose zikuriho, kandi akaba yazi kubwira. Ariko ikintu cyane nshobora kuvuga, aho nari mpereye nyine ariko mvuga ni nk'ubuhamya gato. Ari igihe kimwe nari ngize igihe cy'imyaka ibiri, ndagira ngo urabizi mu masengesho, haza umuntu, ndavuga nti reka bwari bukeye mu gitondo, niyumva ko ngomba gukora igitangaza, nkumva ko nakize ikimuga, kubera ko numva mfite imbaraga nyinshi. Nari ngize igihe mu masengesho 2017, 2018.
noneho ndasohoka mu gitondo hari saa 3 ngeze haruguru ku muhanda noneho mpura n'abagabo babiri b'abanyakenya ndangije guhura nabo umwe aranegera atangira kumbwira ngo Pastor John ambwira izina arangize urumva nangize ngo n'umunyagihugu tushobora kuba tuziranye ngo hari ibyo Imana imubwiye ngo kuri njewe yamambwira aho mvuye ko ngizigiye mu masengesho ambwira ko muhuye mu nzira duhuye mu nzira arambwira ngo Imana yamuntumyeho noneho nje mu bitekerezo byanjye mpita ntekereza ko impamvu numvaga nagombaga kuja gukora igitangaza kuko numvaga ngomba kuja guhagurusa ikimuga ariko mpita ntekereza ko oro Imana yabikoze kugira ngo nze mpure n'uyu munyagihugu utanzi finalement none tuganira amwe ngo Imana yamuntumyeho ngo ngizige mu masengesho ngo none ngo hari ibyo Imana yamubwiye numva n'umuntu kabisa ubaye musha muri njewe hanyuma ndamubwira nti mbwira ibyo Imana yakubwiye imbwira ibintu Imana igize igihe imbwira mu masengesho imbwira ibindi bintu bidasanzwe iciye muri uwo mugabo kandi kabisa numva ni ibintu nabwiwe ni ibintu naje narinzi kandi biri no mu bintu yavuze nyine ko ngomba gutangira umurimo w'itorero kandi koko ndore naranagutangiye ikindi kintu yaje kumbwira arambwira nti kimenyi n'ikimenyetso muri byo byose nkubwiye nti mwanyu muvukana muri 14 kuko tuvuka turi 14 ahita avuga umubare birantungura cyane numva kabisa n'Imana yamanutse noneho ambwiye gutyo arambwira ngo rero ngo ikintu Imana yamubwiye ngo arashaka ngo asengere telefone yanje ngo kugira ngo nzavugane n'abantu bakomeye hari umujyango Imana ishaka kuncira ngo kandi asengere ni kofi yanje nzagira ifaranga nyine muri ubwo buryo urumva ibyo ni ibintu yambwiye kandi bikurikiranye n'ibintu yarambwiye numvaga ari ukuri koko nta gukora ashaka kunkoresha ariko arambwira ngo agiye kubisengera noneho igihe yari abifashe agiye kubisengera mpita numva ngiye nko mu mwuka mpita numva nyine nanjye ndahindutse ndavuga nti kuko nje ibyo yarambwiye numvaga ambwiye amasezerano yanje mpita numva nyine ngiye mu mwuka ndavuga nti okay mbere yuko nsengera reka ngusengere noneho mfata ukuboko nyine mushize hano ku mutwe kuko namushize ku mutwe gutya yamayika hasi yikubita hasi ndetse ngira ngo arapfuye ndetse nsa nkaho ngize ubwoba ari kumwe n'uwo mugenzi we uwo mugenzi we nawe agira ubwoba ibintu be nibyo ariko finalema atangira kuvugishwa ari wabo niyo usengera umunyamapepo hari uburyo azavuga mu ndeke ndagiye ndasohotse ibintu be nibyo ibyo nibyo yavuga arambwira ngo amaze kwaka abantu bagera kuri 3 amatelefone ngo amafaranga niba ari 40,000 yambwiye ngo yose ngo imyuka ngo nayikuye mu Bahinde ibyo bintu byose abimbwira muri ubwo buryo ariko finalema biza kurangira nyine abaye muzima ariko aca bugufi nyine no kuvuga nti rero ikintu gitumye mbivuga abantu benshi ndabizi ko bazadukurikira nabo bahuye n'abantu bameze nk'uko ukiraho mu banyamurenga hari aho mubo tubona abahanura bakora ibitangaza bakura ibiheko bashamburiye kuri none hari n'abatumira amago yabo bakaza bagakura ibiheko rya mbere rya kabiri ntibiza bishira bino biheko by'aba bantu bano bantu ubona bo ari umwuka wera cyangwa nabo hari uko babona ukabona ashaka ko bafite nabo iyo myuka y'abahinde okay nje uko mbitekereza kuko buriya bikurikirana n'ukuntu umuntu yagiye asenga ikintu cya mbere nje wemenya ngo uyu muntu ni umukristo ni imbuto nya uko tuvugana ikindi kintu cya kabiri buriya nje nshobora kuvuga nubwo abenshi ubukristo ni ibanga niba bonfise nshobora kukubwira ngo Imana imbwiye gutya si ngombwa ngo kurira igihe kaho ncereke ubasiga babinyuza ku ma social media ibyo ni ibintu byo kugira ngo bakonvenka abantu hanyuma abantu bazabayoboke ariko ikintu kigaragaza ko icyo kintu kivuye ku Mana
kandi nta n'inyungu gitezemo nuko ukorera umuntu ikintu niba umuntu yambwiye ngo nimusengere yagize ikibazo ngomba guhakikisha ko musengere niyo ntumubwira ko Imana ari cyo yakivuzeho icyangombwa nuko kijya kibazo cy'urya muntu kirangira ariko abantu bakinogiha benshi n'ugusanga gusampanure kuri biheko ibyo bintu kuri no ubwo abanza asabe tike n'ifu yo gusigira umugore ibyo bintu byose abimusabe mpeza bino mpeza bino ariko ikintu nshobora kubwira abantu bose bazadukurikira bagomba kuva mu bintu byo gutegemeya nguri ya arahanura uri akura ibiheko ikintu cingenzi cyambere no kureba umuntu usenga byukuri ataru kuvuga ngo akoresha zirampano nazirana ziriya ico kintu rero iyahuye n'uwo muntu aramufasha kubera ko afite umutwaro n'ibintu byinshi bimunaniye iya musengeye kijya kibazo kirarangira ariko gukura igiheko bazabaza bakashira ibindi bakashira ibyo ni ibintu bisanzwe ariko icingenze nuko umbwira ko wagwaye kagusengera ugakira nico ushaka ndushaka ko nkuri biheko ibyo ni ibintu rero byagombye kubaho mu gihe usengera umuntu Pastor nyemerera nubwo turimo kuganira kuri Kongo turaraza kwigarukaho ariko ico ni ikibazo kandi ngira ngo twigeze gupanga ndakubwira ngo ndifuza ko tuzaganira kuri topic ico kintu rero ni ikintu kimaze gukenesha abantu nje mpamagagwa n'abantu benshi bambuwe nabo banyempano bakabasaba amafaranga bamwe bakaza bitwaje n'ibiheko abandi intebe zarashize mu mazu bakazikeba hari uwaje mu waje ndamubwira ntunkebera intebe ugihamagaye ni kunanirwa isige nubundi zo bitwara baza nibindi so bano bantu bakora bino bintu bitanga iki iyo bakuye igihe ku munzu araza kana kubwira akagwaha murati kino kindi bari bakiguteze ngo bizagende ukena gutya ugasigara nubwoba ngo bayitezemo ibindi bitanga iki iyo umuyumbe cyangwa undi muntu ufite impano aje gusengaga kuri ibihe ku munzu okay kuri nje uko mbitekereza ntacu bitanga kubera ko niba shamburiye baraza bahashira ikindi buri icingenzi ku muntu ushaka kugira ngo umukure ahari no kumusengera kandi ikindi kintu nshobora kuvuga abantu bashize cyane cyane imbaraga za satani imbere kuruta imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zidukoreramo ziraruta cyane imbaraga za satani ubundi kintu cyambere iyo ushaka kunesha ikigeragezo nuko ubu ufite kwizera kuri hejuru ya kijya kigeragezo kiba kirangiye ikintu rero nshobora kuvuga akenshi abantu bunyine suko ibiheko batagomba kubikora bagomba kubikora pe ariko kandi abubu rero usanga bakora ibiheko kugira ngo barihigwe amatike usanga bakora ibiheko kugira ngo bamenyekane oro ntibakorera ibisho kubw'umurimo w'Imana ngo babikore niba ngikoze ngikorera umurimo w'Imana imbe nagikora kubera ko Imana intumye nta yindi nyungu nimwe nteze kuri ibyo bintu ico gerere iyo byagenze gucyo usanga abenshi barayobye muri ubwo buryo ariko ikintu cingenzi kuko niba nkubwiye ngo hari hariho igiheko kandi ugize hafi igihe runaka ukigenderaho ntacu cagutwaye wumva se ico giheko cye ubona kigenderaho n'imyaka imyaka n'imyaka igashira ariko ikintu cyambere kigomba kubaho nuko ugomba gusuzugura cha kintu ukamenya yuko ibikurimo biri hejuru ya bijya bintu hanyuma ubuzima bugakomeza ariko ikintu njewe nshobora kuvuga Imana ishaka kugira ngo irokore ubuzima bw'umuntu ikintu cyambere ikwereka amasezerano yawe ikindi cya kabiri ikakwereka uburyo ugomba no kugwana ziriya ntambara kugira ngo uzanesha ariko utwo tuni n'utuntu turi hasi cyane tutagagombye gushoramo imbaraga hari ibindi twashoramo imbaraga bariya abantu ko hantu hose bageze bazahabona ibiheko umuntu ugira iyo mpano ahantu hose ageze ahabona igiheko ibiheko ni ukuvuga ngo ano mazi yose dutuyemo no mu mazi y'abapasiteri igiheko ubundi ni iki igiheko ni iyi mikoro ushobora gufata akayitongera umurozi urumva ni akantu umurozi afata agatongera amagambo akagashiraho ni ukuvuga nti rero mu gihe natwe abakristo tutagombye kubifata nk'uko imbaraga ziturimo twagombye gutongera bijya bintu bikavumika bikarangira ikintu cya mbere nshobora kuvuga muri ibi bintu njewe ndavuga akenshi hari benshi koko bagihari bakoreshwa n'Imana bagihanura ubuhanuzi bw'Imana
ariko hari nabandi benshi bakoreshwa n'ubuhanuzi nabwo bwa Satani kabo ngabona nari nkubwiye abona abantu bakora ari gi usanga ugasanga umuntu ugasanga umuntu niba yereswe igihe ko hariya yereswe umurozi hariya yereswe ikintu runaka hariya nokuvuga nti hari ico bita esprit uburoyi umuntu akerekwa ico umuntu yatekereza cyangwa akerekwa ico yagize ubundi niki kintu cabaruzi hari n'umurozi ushobora gushambura ico ndacemera kubera ko barutana puissance ibyo ni ibintu bibaho ariko ikintu ca mbere kibaho hari umurozi mutoya hakaba n'umurozi mukuru uwo munozi mukuri yahageze ashobora gukura bya biheko na twatuntu twose byabandi na byabandi akabikuraho kandi akabijana kandi urya mutoya ntanamenye kuriya ari umurozi ibyo ni ibintu bibaho inzi ariko ikintu ca mbere nico gituma utagombye kwizera umuntu cyane ngo nuko yakuye igiheko ngo nuko yashamburiye ngo nuko yeretswe kuberako ashobora kuba ari we ariko kandi agakora biriye kuberako bagenda barutana puissance nukuvuga nti rero ikintu camene njeho nemera number 1 ni umwuka wera umwuka wera niwe nkuko n'umuntu uguhanurira kameme ubona hari uburyo nyina koreshejwe n'umwuka wera kandi niyo ushamburiye umuntu uzu umwuka wera niya senze isengesho ryo ryo nyine rivuma ibiheko rivuga rivuma amarozi yose akavumika ubwo ni uburyo bwiza bwo gukora nkuko presence y'umuntu w'Imana hageze ibintu byose biratuza amen sarire iyi nayo ari topic yo gutinda ariko reka dusubire iri aha kugiwacu ariko tutaraje ikibazo kimwe cyanyuma uri umuntu ufite inshuti zinshi z'abanyakenya kurusha ngira ngo nabandi ba pastor hano hari ubusabane mumaze kugirana nabo bitewe n'imikorere ndetse yitorero ubere mu shumba rya Four Square hari ibintu tubona muri aba bantu abanyamurenge baza bakunda kwita abandi ngo nabanyamahanga babanyamahanga ugasanga bo iyo basengera abantu akenshi kugira ngo imbaraga zabo zigaragare barabagwisha bakagwa hasi bakabasigana ari amavuta ya anointing oil twebwe wajemo abantu bose bakagwa hasi ariko umunyamurenge ntaza gwa hasi iyo myizerere niyo myuka itandukanye gute okay uko msumva njewe ubwoko bwacu bw'abanyamurenge n'abantu nta sintekereza ko ari umuntu utarageze muri Sunday school kandi cyane cyane buriya n'ababyeyi bacu barasenze ikintu nshobora kuvuga buriya hari imyuka ya za karande nokuba nti nkaba cyane cyane w'abanyagihugu usanga ari abantu bavutse mu bizazi nyine bitari byiza ugasanga niyo myuka igihibagiraho imbaraga nishi wasenga gutyo kandi imyuka ya Satani kuko n'abapasiteri b'abanyakenya dukorana hari benshi nyine bakora bene ibyo bintu ariko nawe ukabona ko barabikora mu buryo budasobanutse umwuka w'Imana huri niyo utokora igitangaza niyo ntuhanura ariko isengesho ry'umuntu uzu uyu mwuka wera ryo nyine ryumvikana mu mutima ntabwo rigaragara mu buryo nta n'umuntu uriteraho comment kubera ko riba rivuye ku Mana gashobora kuba gato ariko mu buryo yagakoresheje ukabona kumvikanye mu mitima y'abantu bose baganditsa ariko abubu usiga usanga bakora ibintu kugira ngo abantu babone ibintu bene ibyo ngibyo dusubire muri Kongo nyuma yuko Imana ikubwiye gutangira igiterane cyo gusengera Kongo Kongo ni igihugu cananiranye kibamo intambara zidashira n'ibibazo ari nayo mpamvu uhereye kuri wewe uri impunzi n'abandi kandi byahereye ku bantu bakuru nta bibazo watekereje kubaza Imana wenda ngo ubanze ubibaze se iki kintu mbaye ko gikomeye ko hari umugabo ngo bigeze gutora ngo ayisengere aravuga ngo bamuhire indi etage nti yosengera Kongo yananiranye wowe wahise ubyakira bishira mu bikorwa ntacu banje kubaza Imana okay narayibashije ndavuga ibintu nka bibiri twakoze ababyeyi bacu basokuru bakuriye mu bita kugeza n'ubu turacyari mu bita by'igihugu cyacu cya Kongo ariko abantu kubera kw'ikintu kigize igihe abantu usanga bashiriraho n'Imana kwizera bakayiheza limite ugasanga niba igihugu cyacu cyaratangiye kuva kera mu gihe cya kera kugeza ubu nyine hakiri intambara ugasanga kubera icyo kintu bakama bumva ko n'Imana nta n'ikintu yakora nkaho yananiwe ariko Imana ikora mu gihe cyayo kandi gakorera mu bantu yateguye ko bagomba gukora
Nukubuga ni rero kuba igihugu cyacu cyarangiritse kuva kera. Kandi Imana ikaba yaraduhaye iri yerekwa ryo gusengera igihugu cyacu. Aho ryavuye ni Imana yari dushizemo, niyo mpamvu tutazi finalema yaryo. Ishobora kuba ari umuyoboro kugira ngo hazakoreke ibintu bikomeye kimwe yuko yari duhaye. Itaje kuri duha tuba twarabaye nk'abandi cyangwa tugakora nk'ibintu nk'iby'abandi. Ariko kuba yarazanye iri yerekwa ikaridushiramo hari impamvu. Izo mpamvu rero tugomba kuzikurikira, ahari bishobora kuba ari twebwe iteganya ko tushobora kuba mu masengesho yo gusengera igihugu cya Kongo, hashobora kuvamo ubujutse, hashobora kuvamo amahoro, tukazataha mu gihugu cyacu cyangwa igihugu cyacu kikagira amahoro. Amasengesho ahoraho igihe kirekire Imana yasubiza mu munsi umwe. Ya. Inshusho y'iki giterane cyanyu bimeze gute ku batazi uko kiza gikorwa, iki giteguye gute kuri none? Okay, inshusho y'iki giterane by'ukuri ari nayo twahereyeho cyane. Ndagira ngo mvuge gatoya ku bijanye n'uyu muhamagaro w'iki giterane, kuko nari mbivuze iki giterane cyaje mu gihe nari ngize ibyumweru bibiri ndimo nsenga, ndahana umucumba turimo ndimo nsenga, Imana nijoro irangenderera mu buryo bw'inzozi, irabimbwira irabinganiriza, ntegeka ko dushobora kuba twakoresha iki giterane. Turangije mbibwira komite dukorana mu rusengero, mbabwira ibyo Imana yavuze cyangwa se ibyo naraye mbonye, barambwira ngo nta kibazo, turabitegura dutumira abantu. Tugeze mu giterane cya mbere haba umwuka mwinshi, kandi ndagira ngo mvuge ko Imana yatanze ibintu nka bibiri. Ubu hari ubujutse abanyamurenge twabayemo kera, ndavuga ku bwoko bwacu, hanyuma nze kuvuga mu gihugu rusange. Ubujutse bwahereye iwacu muri za 90, muri za 70, ni ukuvuga ngo ubu nyine bigenda bisa nkaho bishiraho uko ibizazi byabigenda bishira. Ariko ikintu cya mbere Imana yatanze muri iri yerekwa ni ugusengera ubujutse mu bihugu bitandukanye, kugira ngo abantu basenga Imana. Ubu turi mu gihe, nubwo bisa nkaho bigoye nyine nk'ayo twahereyeho tuvuga, ariko hari aho twatugana. Umuntu wese azamenya ngo uyu ni umukristu, uyu ni umupagani, uyu akoreshwa n'Imana, uyu ntakoreshwa n'Imana. Mu bihe biri imbere nta muntu uzaza wisanga muri batari muri ibi ngibi. Ni ukuvuga nti rero iki giterane ntaho cyavuye. Twinjiye mu giterane indani, twakomeje kugisengera, Imana ivuga ibintu bikomeye muri icyo giterane. Ariko iza gutanga icyo giterane, ndatekereza igiterane cya mbere cyatwaye iby'umweru bibiri. Twakoze gitangira ku cumweru kikarangira ku cumweru. Ni ukuvuga ngo icyo cumweru cyarangireho, Imana ihise ivuga ko tugomba gukomeza. Ni ukuvuga ngo cyakoze iby'umweru bibiri muri icyo giterane. Ariko Imana ivuga ko aya masengesho dukoze muri ibi by'umweru bibiri ari fondasiyo y'ibi biterane byose tuzakora, kugeza Imana ibikoresho by'icyo Imana igomba kuba yatugezaho. Ni ukuvuga ngo rero muri ibi biterane iyo dusenga gutya, dusengera igihugu, hari icyo Imana itanga muri iki giterane, hari humura itanga muri iki giterane. Ni ukuvuga rero mu gihe twagitangije hari byinshi twizeye igomba gukora, kubera ko twatangiye gusengera iki gihugu cyacu cya Kongo. Narimbajije uburyo kiza gikorwamo, gitwara iminsi ingahe, kizakorerwa he, noneho tubwire gahunda uko zimeze. Okay, igiterane kizatangira muri iki cumweru tugiye kujamo next week, ku itariki 9 z'ukwa 10 kugeza ku itariki 16. Ni igiterane gijana icumi, gitwara icumweru cyose. Ni ukuvuga nti uko twagipanze, twatumiyemo abantu batandukanye. Bamwe bazava muri Congo, abandi bazava mu Rwanda, mu Bugande, ndetse na hano muri Kenya. Ubwo nibwo buryo twagiteguye. Kizabera ku itorero rya Four Square cyace rituye Kitengera, niho rizabera. Ni ukuvuga ngo kizatangira ku cumweru mu gitondo na nimugoroba kugeza ku kindi cumweru ku itariki 16. Uko niko giteye. Amateraniro akogwa gute, sangahe kubatuye kure, wenda boza bakenera kuhagera bagasenga bakagaruka, dore ko hano abantu bagira imirimo myinshi. Okay, amateraniro cyane atangira saa 8 ya nimugoroba kugeza nimugoroba nyine, ariko cyane mu gitondo
hari ibiganiro cyangwa se seminari ubwo nibwo buryo bizaza bikorwamo mbere ya saa sita. Seminari yigisha kuki? Okay, yigisha kubijanye no gukunda igihugu cyacu. Cyo ni ikintu cya mbere. No kwivanaho birimo. No kwivanaho birimo. Abapasiteri ndamutinya kubivuga, kuvuga ibintu zo kwirwanaho, kandi urumva noneho ko ari igitera cyo gusengera igihugu. Ngira ngo seminari mugomba kwigisha patriotisme cyane ko hari abatarabyumva. Okay, ikintu cya mbere nuko haba nuko twadusengera igihugu cyacu no kwirwanaho. Uko turi twirwaneho kuba twadusengera igihugu cyacu. Ni ukuvuga nti icyo njewe mvuga ni uko umuntu wese icyo ashoboye agomba kugikora kugira ngo igihugu cyacu kibe cyagira amahoro. Niba nshoboye kugwana, nshobora kugenda ruguru nyine tukigwana kugira ngo twibohore. Niba nshoboye gusenga, tugasenga nyine bikabibye ukuri, tibibye amagambo. Icyo umuntu ashoboye, niba mfite ifaranga kazishora kugira ngo igihugu cyacu cyubakwe. No kuvuga ngo departements zose zirakeneye kugira ngo igihugu cyacu kibe cyagenda neza. Abavuga butumwa ni bande? Abatumirwa bumwe hari kumwatumiye? Abavuga butumwa harimo Revera Sunzu kuva Goma. Na bandi basa bavuye mu Bugande barimo Revera Maisha. Nabandi ba Enoki, Pasteur Enoki, n'abayumbe mbese n'abayumbe basa bavuye mu Rwanda no mu Bugande. Nabahano muri Kenya bose twarabatumiye, n'ubu dukomeje kubatumira z'ukuri muzacitabe. Iki ni giterane, by the way, nsubiye inyuma gato muri ibyo by'umweru bibiri. Imana yavuze ko ari giterane kizaza kigaruka ngaruka mwaka, kikagenda kiba uko umwaka utashe mu kwezi kwa cumi. Icyo giterane kigomba kubaho. Kandi uko dutekereza ko kigomba gukogwa, nubwo twaje hano nyine kugira ngo tube twaganira gutya, ariko cyane cyane intego nyamukuru n'ubu ngubu nubwo ubushobozi cyane bugenda buba buto, ariko dufite kuzaza tugikora mu buryo tuzadutumira ibihugu bya East Africa, tugahuriraho muri ico giterane, tukaba twafatikanya gusengera igihugu cyacu cya Congo mu buryo tuzatubwira abavuga butumwa batuye muri ibihugu byose bya East Africa. Bazaza bage uri muntu azaza azaserukwa igihugu, ariko dufatikanye mu buryo bw'amasengesho. Buri ibintu byose bipfira mu masengesho, bigakirira mu masengesho. Nuko bantu rero ico gihe tuzatubitegura abavuga butumwa ba bishop baturutse mu bihugu bitandukanye baze dufatikanye dusengera igihugu cyacu cya Congo hamwe n'Imana, bizagenda neza. Kandi nubwo twatubikora gutya aha ni nkaco gikawo, ariko cyane cyane intego nuko igihe kizagera tukazaza dukorera igiterane gikomeye mu Minembwe, dufatikanije n'aba banyagihugu n'abandi bose tuzaba twafatikanije muri ubu buryo bwo gutegura kino giterane. Iyo ni yerekwa rinini cyane kandi remereye, rinasaba ubushobozi bwinshi. Ubushobozi bwo gutegura ibikorwa bwa finance mu bukura he? Navuga ko ikintu cya mbere, iyo umuntu akunze ikintu ushora ibyo ufite byose kugira ngo kigendeho, ariko nta handi hantu dutegereza ubufasha usibye nk'umugira neza, kuko nyine tuba twatugikora twadukorana ikiganiro akaba yotekereza ko aricyo ashobora gusapotinga igiterane, ariko ahandi nyine turishakisha ubwacu tukaba twa kitorero rya Foursquare n'abandi nyine bashobora kuba badusapotinga muri ubwo buryo, nibwo buryo tugiteguramo. Ni ibintu biremereye kuko ndumva mufite abavuga butumwa bazava mu bihugu byo hanze ya Kenya babisaba ama transport. Iyi nga ryose harimo ibintu by'amafungo se? Ya, ni ukuvuga nti tuzaza turya nijoro, ariko guhera mu gitondo kugeza nimugoroba ni amafungo. Icyumweru cyose hazaza abantu bafite ishaka kabisa, hazaza abantu bafite ishaka basanzwe banasenga kuko ntibyoroshe. Ariko icyo nari ngiye kuvugaho ni uko numva ari ibintu biremereye bisaba ubushobozi kandi bikeneye inkunga ya buri muntu wese kugira ngo igiterane kizabe cyiza, ndetse n'iyo yerekwa ryo kubikora ku rwego rwa East Africa ntirigegweho, hakeneye inkunga ya buri muntu wese. N'udukurikiye muri iki kiganiro wumva ari cyo yakunganiraho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, wenda uraza gutanga kontakte zawe cyangwa uhagarariye igiterane kugira ngo bazabe babashigikira, bagurire abakozi b'Imana juisi bahababwiriza. No muri ayo matike ndumva ko
ari ibintu bifite budget nini nubwo tutayikubajeho. Reka dusoze ikiganiro, ndagira ngo mbere ko dusoza iyi n'inshuro ya gatatu mugiye kugikora kandi buruko mugikoze muganira n'Imana. Niki muri z'inshuro zitatu Imana ishobora kuba yarababwiye nk'ijambo ry'ihumure wabwira bano bantu bahaba gukurikira cyane abari muri Kenya bashobora kwitabira kino giterane n'abazafatikanya namwe kuri internete cabaho icizere bakumva ko mu by'ukuri hari umusaruro urimo mu gihe abantu bose babyumva bakihuza bakihona umutwaro wo gusengera igihugu. Okay, icizere cy'amere nshobora kuba natanga nuko igihugu cyacu kizagera ahantu kigatanga amahoro. Kandi ikindi kintu nshobora kuvuga z'ukuri Imana yagivuga cyane muri iki giterane nubwo ubwoko bwacu dusa nkaho twagiye cyane mu mahanga ariko uko twaje mu mahanga niko tuzasubira mu gihugu cyacu. Icyo ni ikindi cyo gihari kandi kizabaho igihe nikigera. No kuvuga nti rero gusa ikintu kiba gisabwa ni uburyo bwo gusenga Imana tukazasubira mu gihugu cyacu, hari ibyo tugiye kugikoramo bikomakomeye kimwe n'ibi bihugu bindi byagiye bitera imbere. Icyo nico nemezanya n'Imana ko hari ikimana izadufasha kugira ngo ibyo bintu byose bibe byagerwaho. Reka ngusabe address yawe abashaka kuvugisha kuganiriza kuri iki giterane abashaka kukizamo kugira ngo bazabe babavugisha mu baho umurongo n'amarekezo. Okay, kintu cya mbere kizakurikirwa tuzagishyira kuri online ku itorero yacu, itorero rya Foursquare Channel, ni Foursquare Church Kitengera, niho bizaza bica live. Ikindi kintu nshobora kuvuga ndatekereza ko turaza kubaheza namba muze gushira hariya kugira ngo ababa bifuza kuba bagisapotinga cyangwa se abifuza kugitaha adresse neza, hariho amacumbi y'abashitsi twaragiteguye kimeze neza. Ubwo rero abazabyifuza bose bazandikira iyo namba turi buze kubaheza bazaba directing. Ese iyo nimero ni mpesa mu buryo umuntu yatanga usapote wo gushikira igiterane kandi nayo yakoresha ya ni mpesa na WhatsApp mu gihe bashaka kukomunika mu buryo bwo kugira ngo babe bamenya adresse y'igiterane neza. Pastor, reka ngushimire, wenda niba hari ico nasize kukubaza wumva wabwira abantu naguha kanya hanyuma tugasoza. Okay, ndashima ku mwanya tubashe kugirana kugira ngo tube twavuga kuri iki giterane. By'ukuri dushishikariza abantu bose kuba bagitaha kandi mukabigiramo umwete cyane nubwo bisa nkaho bigoye, ariko ico nababwira nuko tugomba gufatikanya abantu bose nubwo abatuye hano abatuye kure tugomba gufatikanya muri ayo masengesho aho waba uri hose. Ndabizi ko umuntu ufite umutwaro w'igihugu cyacu akabona kino giterane azagisengera twofatikanya mu masengesho nimugoroba tukaza duterana wiriwe nawe mu masengesho uzadufasha online turi kumwe mu masengesho. Ndatekereza ko uzazadufasha. Ikintu rero tubasaba nuko tuzabana mu giterane aho waba uri hose tuzafatikanye muri ubwo buryo. Murakoze. Ndagushimiye cyane kuba witabye ubutumire tukaba twaganiriye. Mu by'ukuri nanje nasoza shishikariza abadukurikiye iki giterane mu gihabwe mugani w'abayumbe. Ndabona kizaba ari ikintu kiremereye, nabonye hari abahanzi kuva mu Rwanda niyo batoza buri umuntu ugiye gusenga cyane atekereza gusa ubusabane bwe n'Imana atitaye kubindi. Ubwo rero abantu bari hano muri Kenya mugira umutwaro cyane ko abenshi bavuga ko bo gusenga ariyo ntwaro barimo gukoresha bataragiye gutabara. Reka dushore imbaraga rero tuzitabira igiterane twese. Nje bico giterane nza nkijamo ndizera ko nubundi kitazarangira ndahageze. Lazima tuzaba turi kumwe nuko nawe uri mu bantu ba mbere twagitangizanije. Cyane ni igiterane twagizeho mo ibihe byiza. Ndibuka abanya kugendera Kabuye twarabanye hafi iminsi ingahe muri kiriya giterane kandi Imana imuhe iruhukiro ridashira. Ikindi ndagushimira kabisa, reka naco nkivuge kuba ngeze muri studio yawe nasanze imeze neza. Kuba Imana yarakugeje hano hantu turayishimiye. Kandi ndashima Bonfise ni inshuti y'itorero adufasha mu bikorwa byinshi bitandukanye. Ndetse ndatekereza ko hariho byinshi yakoze kugira ngo itorero ryacu ribe ryageraho rigera. Imana mwishe rwezo mwisha. Amen. Ndawakiriye. Reka rero abantu badukurikiye mu by'ukuri ico ni giterane kireba
umukongomani wese umuntu wese ugira esprit patriotique twese tuzaje muri ico giterane urumva ko iminsi ni myinshi nubura umwanya mu minsi yose ariko nabo mucumweru kimuzahagere bifatikanye nabandi dusengera igihugu cacu tugitekerezeho ubuhunzi burarambiranye nibubi cyane ndabashimiye rero kandi nizere ko tuzabonana kandi tukagira ibihe byiza kumware kumwe nanje Bonfils Gapanga kuri microphone mugira amahoro y'Imana naho